biravugwa nibyo biravugwa ariko se byose tubifate nk'ukuri. Ijambo ni iryanyu, nimwinigure musobanuze musesengure ariko mudasesereza. Imbuto ni amafaranga 350 ku kilo kimwe. Tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero, n'ibibazo tubyature dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyi umwe wo kwishakamo ibisubizo. Tekinika ni inzira y'ubusambo, ni inzira y'ubusambo, nta gaciro nzi mu busambo. Biravugwa. Gitondo cyiza ku banyarwanda mu bice bitandukanye by'igihugu, turizera ko bameze neza kandi turizera ko gahunda zanyu zigenda nkuko bisanzwe. Turi kuwa kane n'ubundi ku itariki enye z'ukwezi kwa 10 2018, ni mu kiganiro n'ubundi biravugwa nkuko maze kwimenyera saa 2 n'igice, aho tuba dufite insanganyamatsiko zitandukanye, insanganyamatsiko n'ubundi zigendanye n'ubuzima bw'umunsi ku munsi bw'abanyarwanda n'ubw'igihugu muri rusange. Hanyuma ntabwo tuza gutinda rero, tugiye kugaruka n'ubundi kubirebana n'igororamuco mu gihugu. Hanyuma 2015 ariko turaza gufatira ku myanzuro ya UPR 2015. U Rwanda n'ubundi twari imbere y'akanama n'ubundi gashinzwe uburenganzira bwa muntu k'umuryango w'abibumbye, aho n'ubundi bafashe imyanzuro 80 u Rwanda rwahawe n'ubundi igamije guteza imbere uburenganzira bwa muntu, rufatamo rwemera 50 kuzayishyira mu bikorwa. Mu minsi ishize hari raporo n'ubundi yakozwe na Komisiyo y'Uburenganzira bwa Muntu. Iyi raporo igaragaza ko u Rwanda ruhagaze neza mu gushyira iyi myanzuro mu bikorwa, aho Komisiyo y'Uburenganzira bwa Muntu yagaragaje ko imyanzuro igera kuri 14 imaze gushyirwa mu bikorwa 100%. Indi isigaye imaze gushyirwa mu bikorwa n'ubundi ku kigero gishimishije. Hanyuma hari intambwe n'ubundi leta imaze gutera ishyira mu bikorwa imyanzuro, aho yiteguye n'ubundi kuzajya kumurika uburyo yashyize mu bikorwa mu 2020 y'umuryango w'abibumbye. Ahangaha rero twebwe nk'Isango Star twatangiye ibiganiro n'ubundi bigamije kugenda tureba ikigo inyuma y'ikindi aho kigeze gishyira mu bikorwa iyi myanzuro. Uyu munsi tugiye kubana n'ubundi n'ikigo cy'igihugu cy'igororamuco, aho tuza kureba n'ubundi ibyakozwe mu rwego rwo kurusha n'ubundi kunoza imikorere y'uru rwego. Mu mwanzuro n'ubundi wari umwanzuro uvuga ko u Rwanda rugomba gushyiraho amategeko cyangwa se kurushaho kuyakomeza amategeko agenga ibigo by'igororamuco, hanyuma uburyo n'ubundi ibintu bikorwamo bikarushaho kunoga. Kuva muri 2017 ubwaho itegeko rigenga n'ubundi rishyiraho rikagenga imikorere, inshingano by'ikigo n'ubundi cy'igororamuco, itegeko ryagiyeho ikigo ubwacyo kijyaho muri 2017. Hari 2015 u Rwanda rwahabwaga uwo mwanzuro. Uyu munsi ibyo ngibyo ni bimwe mu byakozwe. Hanyuma umunsi ku munsi ngira ngo ibikorwa bijyanye n'igororamuco tugenda tubigaruka mu biganiro bitandukanye. Ibyo mbashije kuvuga ni bibiri mu binini byakozwe, kubera ko hari n'ubundi ubwo leta ikimara guhabwa iriya myanzuro nayo yicaranye n'abafatanyabikorwa bayo, harimo inzego za leta n'ibigo bya leta, akazamo societe civile, baricara n'ubundi bagabanya inshingano. Societe civile ijya hariya nk'ugomba gufatanya cyangwa se gukurikirana kureba niba koko leta ikora ibyo igomba gukora. Ahangaha rero ngira ngo muri make naho ngaho tuzagaruka, turaza kureba ubuzima muri transit centers cyangwa se mu bigo binyurwamo by'igihe gitoya, tuze kureba n'ubundi no mu bigo by'igororamuco imibereho n'ubuzima by'abaturage cyangwa se by'abantu baba barimo, tuze kureba n'umusaruro wabyo. Ni ikiganiro mbanamo na mugenzi wanjye Jules Ntabatuye. Jules, gitondo cyiza. Gitondo cyiza Ernest, gitondo cyiza kuri mwe mwese mudukurikiye. Ngira ngo ntacyo nagarukaho ku byo Ernest avuze, nguko tugiye kujyana ikiganiro cyacu. Uraza kukigiramo uruhare, iki kiganiro urakigiramo uruhare unyuze ku murongo wa telefone nk'uko turi buze kuza kubwira niba kuko dukurikiye kuri 91.5, ariko kandi niba udukurikiye kunyakira amashusho yawe uraza kuyibona, turaza kuyandikaho. Ni ikiganiro rero uri buze kugiramo uruhare, kuko kugorora umuco n'ubundi abagororwa n'abanyarwanda, kandi abo banyarwanda baba bagororwa kugira ngo basubire mu muryango nyarwanda, ari abanyarwanda nyine babereye u Rwanda. Ernest, ngira ngo twakwakira abatumirwa bari buze kudufasha muri iki kiganiro. Kose cyane Jules, ku ruhande rumwe, ku ruhande rwanjye turi hamwe na Bwana Bosenibamweme, ni umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'igororamuco. Deje tubaha ikaze muri studio za Isango Star. Murakoze cyane, ndabashimiye cyane Ernest. Murakoze cyane. Ku rundi ruhande turi hamwe na Maître Atikusi Nyamunanage, n'ubundi no muri societe civile yitwa Stradehash, kurikiranira hafi uburenganzira bwa ni societe civile yita ku burenganzira bwa muntu, by'umwihariko inakurikiranira hafi birebana
n'iyi myanzuro ya UPR. Ati Kristo baha ikaze namwe. urakoze cyane bwana Ernest. Murakoze cyane. Turabanza turahera kuri Deje muradufasha kureba ishusho rusange y'igororamuco mu Rwanda aho mu magambo make hanyuma tuze twinjiramo ingingo ku yindi. Murakoze cyane, ngira mbanze mbashimire cyangwa se kuba mwaduhaye umwanya kugira ngo tuganirize abanyarwanda kuri gahunda z'igororamuco. Igororamuco mbere wenda yuko ikigo cy'igihugu gishinzwe igororamuco gishyirwaho, igororamuco ni ikibazo kugira ngo abantu bazabyumve neza. Yego. Igororamuco icyo rigamije kugerageza kugarura ku murongo abagaragayeho imyitwarire ibangamiye abaturage. Ni ukuvuga ngo muri sosiyete nyarwanda leta iharanira ko umuryango nyarwanda na sosiyete nyarwanda iba itekanye, ifite amahoro, umudendezo uhagije. Yego. Iyo rero hagaragayeho abantu babuza abantu umudendezo, icyo gihe dufite inshingano ubundi mu miyoborere wenda itari myiza, ubundi umuntu ubangamiye umutekano w'abandi, umudendezo w'abandi akaba yashyiriwe ubutabera, akabihanirwa by'intangarugero muri gereza n'ibindi. Yego. Ariko guverinoma y'u Rwanda kubera icyerekezo cy'imiyoborere myiza yahisemo gufasha undi wagaragaye imyitwarire mibi, kumugorora, kumuha uburere, guca imyitwarire mibi ye, ndetse no kumuha ubumenyingiro kugira ngo uwari ikibazo cy'igihugu ahubwo abe igisubizo ku Rwanda. Iyo ni iryo ngororamuco muri make dukora mu gihugu cyacu mu Rwanda. Rero kugira ngo izo nshingano leta zigereho, yashyizeho ikigo cy'igihugu gishinzwe igororamuco. Iki kigo tuyoboye cyashyizweho n'itegeko nimero 17/2017 ryo kuwa 28 ukwezi kwa 4 2017, rikanagena n'inshingano n'imiterere n'imikorere rusange y'icyo kigo. Rero wenda muraza kutubaza mu mwanya uri imbere, mbese ni ibintu bimaze kugerwaho nyuma y'uko cyo kigiyeho, wenda tuzakubigarukaho mu magambo arambuye dusa kubona umwanya. Ariko muri rusange rero ikigo cy'igihugu gishinzwe igororamuco cyashyizweho n'iteka navuze, cyahawe izo nshingano. Inshingano nyamukuru cyahawe iya mbere ni ugushyiraho ingamba zirambye zo gukumira impamvu zose zitera ubuzererezi, gukumira prevention. Inshingano ya kabiri ikomeye cyahawe niyo gushyiraho ingamba zirambye z'igororamuco kugira ngo wa wundi wagaragaye imyitwarire ibangamiye abaturage azavemo umuntu muzima wifitiye akamaro ariko n'agafite n'igihugu. Yego. Maze bava igihugu cyacu bikabonerwa ibisubizo. Inshingano ya gatatu ikigo cyahawe cyari icyo gushyiraho ingamba zirambye zo gusubiza mu buzima busanzwe abagaragayeho imyitwarire mibi, bigishijwe bagahabwa ingiro, hasigaye nabo bakaba bazima muri sosiyete. Ingamba ya nyuma yari gushyiraho ihuzabikorwa riboneye, aho abafatanyabikorwa bose guhera kuri inzego za leta, inzego z'ibanze, imiryango itegamiye kuri leta, umuryango w'umunyarwanda mugari, imiryango, twese hamwe nta guhuzagurika, tugahuriza mu mbaraga kugira ngo tugere ku ntego imwe. Muri make izo nshingano nyamukuru ikigo cy'igihugu cy'igororamuco cyahawe, wenda ibyo cyagezeho kugeza ubu ngubu, imbogamizi igihari n'ibiteganijwe mu minsi iri imbere kugira ngo tugere ku ntego zacu. Murakoze cyane Deje. Hanyuma turebye kuri uyu mwanzuro n'ubundi wari watanzwe n'umuryango w'abibumbye wavugaga ko n'ubundi hagomba gushyirwa imbaraga mu yubahirizwa ry'amategeko asanzwe ariho, hanyuma nanone hagashyirwa imbaraga ku birebana n'uburyo transit centers n'ibiriya bigo binyurwamo by'igihe gitoya, nanone na biriya bigo by'igororamuco birushaho kugenda bishyirwamo imbaraga bintu kugira ngo uburenganzira bwa muntu burusheho kubahirizwa. Hanyuma kimwe mu byagomba gukorwa n'ubundi hariho gushyiraho ikigo n'ubundi gishinzwe igororamuco, ngira ngo cyo cyanagiyeho nk'uko mubivuze muri iryo tegeko. Hanyuma icyo ni kimwe mu byakozwe, hakaza n'ubundi hagashyirwaho n'ubundi iby'ibanze bigamije n'ubundi kugira ngo abantu babashe uburenganzira bwa muntu burusheho kubahirizwa nk'uko nabivuze. Hanyuma hagashyirwaho ibijyanye no kugenda, nagira ngo noneho dushingiye kuri ibyo ngibyo itegeko ryagiyeho 2017 ikigo cyagiyeho, mwatunyura muri make kuva aho mugiriyeho biriho n'ubundi bigamije
gushyira mu bikorwa inshingano zanyu byakozwe n'ibihe kugira ngo n'ubundi tuze kureba ku ruhande rwa societe civile naho tubwira ko kuko niba ari kwabibona nibinashoboka mu tugaragarize ikinyuranyo kiri hagati ya mbere y'uko itegeko rijyaho n'uko ibyo bikorwa n'ubu ngubu tuvugana. murakoze cyane. Kuva ikigo kigiyeho mu mwaka wa 2007 mu kwezi kwa kane, guverinoma yacu yashyizeho ubuyobozi bwacyo 2007 na 2017 guverinoma yashyizeho ubuyobozi bwacyo n'inzego z'imirimo n'imiterere yacyo. ngira ngo nizo mpamvu ubu ngubu turi hano nk'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'ubwishingizi ngororamuco. ikigo kiba gifite abakozi ndetse n'inzego z'imirimo zishyirwaho n'iteka rya minisitiri w'intebe. icyo kintu cyagiyeho nyuma y'uko icyo kigiyeho. icya kabiri cyagiyeho ntabwo tuza gushyira mu nshingano zacu hatagiyeho amategeko legal framework. hagiyeho rero amateka ya perezida, iteka rya perezida wa repubulika rishyiraho ikigo cy'igihugu cya ngororamuco cya Gitagata kigenewe abana n'abagore hajyaho iteka rya perezida rishyiraho ikigo cya Iwawa ndetse hashyiraho iteka rya perezida rishyiraho ikigo ngororamuco cya Nyamagabe kiri kubakwa. ndetse noneho hajyaho n'iteka rya minisitiri rigena imikorere n'imicungire y'ibigo by'ubumenyi gito biriya bita transit center by'uturere. ndetse noneho hajyaho n'andi mabwiriza anyuranye. ibyo byose byagiyeho kugira ngo turebe ukuntu twakubahiriza amategeko mu bijyanye n'ingororamuco. ibindi byakozwe kugeza ubu ngubu twashyize imbaraga mu igororamuco, aho dufite umubare munini w'urubyiruko rwakabaye ubu ngubu ari ikibazo cy'igihugu ariko rwanyuze mu bigo ngororamuco. aha ngaha ngira ngo nishimiye gutangaza ko umusaruro w'ikigo cya Iwawa kimaze gutanga hamaze kugororwa urubyiruko rukabakaba 16. ariko ntabwo uvuga ko hari bamwe batasubiye y'abitwarire mibi navugaga, ariko bake. ishimishije rero ni ukuvuga ngo iyo tuza kuba tutaragiyeho mbere, ni ukuvuga ngo urwo rubyiruko aba ari abajura, hari abafite abagore ku ngufu, hari ababangamira umutekano w'abaturage. nubwo ikibazo gihari ariko turi mu nzira nziza zo gukemura. ikindi nubwo tugifite abana mu mihanda kubera ibibazo biri mu miryango, ariko niba wenda ikigo cya Gitagata n'ibindi bigo dufatanya byigenga byashoboye gusubiza mu miryango abana bakabakaba 4,000 abana bari mu mihanda basubiye mu miryango. benshi muri bo bize amashuri, benshi muri bafite imirimo. ngira ngo hari ishyirahamwe bita ADOL, ubona mugihe umwana muzahamagara mukabwira ibyo bagezeho, n'abana bagororewe mu kigo cya Gitagata. ibindi byagezweho, twashyize imbaraga mu kwiga imyuga. ruriya rubyiruko navuze buriya bara bose bagiye biga imyuga, byaba ubwubatsi, byaba ubudozi, ubuhinzi buteye imbere, ndetse n'ibindi byinshi cyane bagiye bakorerwa. ariko by'umwihariko noneho mu rwego rw'uburenganzira bw'umuntu twitaye no kubavuza. burya bariya abana ubona hariya imibereho yabo, ibiyobyabwenge banywa, bahungiramo indwara nyinshi cyane. nizo mpamvu twishimira ko muri babo twavuze twashoboye kuvura abana bakaba 10,000 bari barwaye indwara z'igituntu, indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, indwara z'amenyo, indwara z'umubiri, indwara nyinshi cyane. mu by'ukuri leta yashyize imbaraga mu kubavura. ibindi rero byinshi twagiye dukora, twarugerageza gushyiraho uburyo bwo kujonjora abana bari barabitwarira imibi bagiye bagifite transit centers. hanyuma hakaba basubira mu miryango bakigishwa, ariko noneho bakaba n'abandi bajyanwa mu bigo ngororamuco bakabasaba kunaga imbigaruka. ndagira ngo Ernest wenda tutarava aha twagaragarijwe ishusho y'ibigo bigorora. twabonye niyo Gitagata, tubona Iwawa, tubona n'icya Nyamagabe kirimo cyubakwa, ariko ntabwo twigeze tubasha kubona umubare nyirizina w'izitwa transit centers ziri mu Rwanda, kugira ngo tuvuge tuti hariho aho ujya kumva mwaravuze ngo ni za kasho zitazwi. turagira ngo tumenye ibi transit centers zizwi n'izingahe n'izihe. murakoze cyane. dufite transit center 28. ni izihe? buri karere gafite transit center. mu Kinyarwanda babita ikigo kinyuzwamo by'igihe gito abagaragaye imyitwarire ibangamiye abaturage.
uretse buri karere k'u Rwanda ni ukuvuga mu turere 26 no mu turere tw'umujyi wa Kigali kwa 3 duhuriye kuri town center imwe bita Kigali town center iriya arabuze kwita kwa Kabuga cyangwa se Gikondo zose zirakora rero ntabwo rero ari gereza cyangwa se kasho nk'uko bivugwa cyangwa se nk'uko mwabigarutseho ahubwo ni ibigo byakira abo bantu bagaga bitwarira mibi mu baturage bitwarira bamwe abaturage imikorere yabyo rero n'imiterere yabyo bigengwa n'agateka rya minisitiri navuze byashyizweho hari icyo biteganya rero ni ukuvuga ngo iyo umuntu yinjiye hariya ahabwa iby'ibanze bigenerwa umuntu ni ukuvuga ngo kugira ngo winjire hariya iyo hari umuntu ugaragara bitwarira mibi mu baturage mu midugudu muri za quartier uwo muntu arafatwa ashobora gufatwa na polisi ashobora gufatwa n'inzego z'ubuyobozi zishinzwe gucunga umutekano w'abaturage none icyo gihe uwo muntu ariko kugira ngo ntabwo ari umuntu wese ushyikiriza uwagaye imyitwarire mibi town center ahubwo ni polisi yonyine niyo yemerewe gushyikiriza umuntu town center. ngira ngo bwana bose ni bamwe ntabaciye mu byo muvuga turaza kugira igihe rwose tubinyuremo uko byakabaye turebe n'ibiki bisabwa kugira bigenda bite kugira ngo umuntu ace tumuherekeze muri ya nzira yose kugeza ageze igihe cyo kugororwa. ngira ngo twabaza bwana Tikwisi nawe akagira icyo atubwira ku byo abona cyangwa se nk'umuryango n'ubundi utegamiye kuri leta nk'impinduka abona zabayeho ndetse n'ibyo atekereza cyangwa se abona bishobora kuba bitaranogejwe nk'uko byari wenda byitezwe. murakoze kumpa ijambo. ikintu cya mbere nabanza kuvuga ni ukwishimira intambwe igihugu cyacu cyateye kuva umwanzuro watangwa umwanzuro 133/27 watangwa mu 2015. uwo mwanzuro wageraga uti kubahiriza amategeko ariho yerekeye ifunga no gushyiraho amategeko mashya kugira ngo ibigo abantu banyuzwamo by'igihe gito n'iby'ingororamuco bigire amategeko abigenga. aha twabonye yuko hakozwe intambwe ikomeye cyane hashyizweho kiriya kigo cyerekeye ingororamuco ndetse hagiyeho n'amategeko no muri uyu mwaka hagiyeho amategeko agenga ikigo cy'iwawa hagiye amategeko agenga Gitagata hagiye urabona mu rwego rw'amategeko ibintu byarakozwe ni nkaho twavuga yuko ibinini byakozwe umwanzuro washubijwe igihugu cyacu cyakoze intambwe ikomeye cyane ariko amategeko niyo shingiro rya byose kuko ntabwo wakora ikintu nta tegeko kigendera ariko amategeko ariho ariko ikibazo burya kiriho ni kuyubahiriza kandi kuyubahiriza ni intambwe ihoraho buri gihe umuntu akakora uko ashoboye kuko amategeko yubahirizwa n'abantu abantu bashaka guteshuka bashobora kwibagirwa ni uko nguko wenda turi mu makanya ndaza kuba nareba uko wenda ibyo twabonye bitaba byaragenze neza twabivuga cyangwa se n'icyavugururwa mu mategeko kuko ntiyakorwa n'abantu. ikintu umuntu cya mbere yavuga ni uko mu iteka rya minisitiri rigena imikorere ya biriya bigo by'igihe binyuzwamo abantu igihe gitoya usanga batavuga uko umuryango w'umuntu wafashwe wajyanwa aho ngaho umenyeshwa. nyamara wareba mu mategeko agenga ibigo by'iwawa Gitagata ugasanga baravuze bati umuryango we uzamenyeshwa ariko muri transit center ibi banyuzamo igihe gitoya ugasanga bitaragenwe. ikindi biteganyijwe uburyo hamenyeshwa umuryango turaza nabyo kubireba turabisuzuma kuko bikaba bivuga iryo teka turarifite hano imbere yacu wenda bikaba bivuga iki ko bikaba bivuga yuko iyo umuntu yafashwe yajyanywe n'inkeke ikomeye cyane ku muryango iyo umuntu adatahutse nimugoroba wahamagara na telefone ntiyitabe ubwo akaba ari ikibazo
akaba ari ikibazo. bavuga bati yaburi wirengero. Ikindi twabonye muri iyo ngingo ya 18 y'iryo teka nuko bavuga ko uwajyanywe muri centre de transit afite uburenganzira ku bintu byafatiriwe uretse ibifitanye isano n'ibyakoreshejwe mu bikorwa cyangwa mu myifatire bibangamiye abaturage. Aha twakwibuka yuko muri transit center hajyanwamo n'abariya bakora ubucuruzi mu buryo butemewe, babunze ibintu abazunguzaye nk'uko hanze bakunda kubyita. Ibiryo baba batwaye nabyo ni ibyakoreshejwe mu buryo bubangamiye abaturage. Tukaba dufite rero ubwoba yuko muri societe civile yuko bya bintu batabisubizwa kandi ariyo kapitali yabo, ariyo mutungo wabo, hatahubwo niyo wamugorora ute yashingiro rye tuduhumbi 20-50 yatubura, ahubwo akaba yazongera akaba yasubira muri wa muhanda. Ikindi navuga ni ikigo cya Gitagata. Rwose iyo usomye amategeko ndetse n'amakuru avayo usanga Gitagata ni ahantu bimeze neza, ariko iyo urebye mu mategeko ko niyo shingira byose usanga mbese yuko bigisha abantu imyuga n'ibindi. Kandi ikigo cya Gitagata kikavuga yuko hajyanwa kuva nko ku bana kuva ku myaka 10 ku myaka 10 tubihujije n'itegeko rigenga umurimo. Itegeko rigenga umurimo rivuga yuko guhera ku myaka 10 tugendera ryasohotse muri mwaka 2018 rivuga ko umwana ashobora gukora umurimo uturimo dutoya guhera ku myaka 13. Ni ukuvuga rero ko hagati y'imyaka 10 na 13 no kuba wamwigisha umwuga nabyo ntabwo byaba byemewe. Gutese kandi bwana Tikusi, none dufata urugero aramutse ari mu ishuri yarahisemo wenda kwiga nk'imyuga akayiga wenda mu kigo runaka, akavuga ati gisi nkeneye kwiga wenda 9 years basic education, njyewe ababyeyi banje nanjye ubwanjye bampitiyemo ko mpita ngenda mu buryo burashe ku ntego mu mwuga wenda wo kubaza, akiyandikisha mu ishuri wenda rimwigisha kubaza. Aho ngaho urumva aho wenda atari ibintu bishoboka cyane. Niba mwararebye neza mwarebye yuko system igihugu cyacu kigenderaho muri iriya myaka hagati ya 10 na 13 umwana ni mu ishuri, burya yarangije ishuri y'amashuri abanza nibwo yakagombye kujya mu mwuga. Nuvuga ngo mbere y'imyaka 13 musubize mu ishuri, reba ukundi uri bubigenze, ariko wimushyira mu myuga. Aho rero nkaba n'ibyifuzo, nkaba nifuza ko ku kigo cya Gitagata ari abashinzwe biriya bigo bazareba neza hato, kuko ntabwo twari twabona umwanya wo kugeramo tugira ngo tugende turebe. Itegeko urabona rirafunguye ku buryo noneho hariho umwana wajyanwa muri iyo mirimo ngo bazi ko bamugirira neza, ariko itegeko ritabyemera ko hagati ya 10 na 13. Bwana Tikusi, ndasubira kuri bari abantu mwavuze kuri kiriya cyiciro cy'abantu bajyanwa muri transit centers bakora ubucuruzi n'ubundi butemeye bwo mu muhanda, bazunguzayi. Muti hakabayeho uburyo n'ubundi basubizwa biriya bintu, kandi ni kimwe n'ubundi mu byo iteka rivuga ko umuntu afite uburenganzira ku bintu bye byose usibye ibifitanye isano n'ubundi n'ibyatumye ajyanwa aho hantu. Ariko mwebwe mukavuga muti yakabaye asubizwa ibyo bintu, nyamara hari gahunda zitandukanye zifasha bari abantu. Hari abahabwa igishoro, hari abashyiriweho amasoko, hari abagiriwe gute, hari gahunda n'ubundi zigamije gufasha bari abantu bavuye mu muhanda kugira gute. Keretse wenda muvuze muti izo nazo ntabwo zifatika ku buryo baramubwira ati reka ubucuruzi bwo mu muhanda tugufashe muri ubu buryo witeza imbere, n'ikibanza nk'ibi ibishoro hari ababihabwa n'ibindi. Kuki mwumva ko akwiye gusubizwa wenda niba ari Gatare ngo yongera akunda asubire nanone kukazunguza kandi wenda aricyo cyatumye haba akajagari? Twebwe rero mu baharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu icyo nacyo wakimuha, ariko akabanza agasubizwa wenda utu dukweto yari afite, akigishwa agasobanurirwa, kuko hariya
ikintu cya mbere ni ugusobanurira umuntu agahindura imyumvire nicyo kintu buriya gikomeye cyane kigoye kandi barabikora koko twebwe twumva yabanza agasubizwa ibyo ngibyo cyangwa bikandikwa mu itegeko kuko bigomba kwandikwa mu itegeko icyo tugenderaho twebwe bishobora kuba banabisubizwa ariko aka kantu katagira icyo kavangura umuntu none akaba yafatirwa ibitenge yari afite bikajyaho twe twumva yabanza agasubizwa bya bintu akagirirwa ubwo buntu agasubizwa ibyo noneho akongererwaho ibindi uburyo wenda najya no mu isoko ari byo azaheraho wenda agiye n'icyo twavuga aho birumvikanye wenda bwana Aime araza kuza kugira icyo abigarukaho Deje nagira ngo duhere cyangwa hari ikindi cyari gisigaye wenda kugira ngo wenda bitaza kubana Deje byinshi bwana Tikusi muraza kubica akarongo kugira ngo mutabyibagirwa Deje duhere kuri iki ngiki umuntu mfite umuntu yafashwe ajyanwe muri transit center nzabibwirwa n'iki bigenda bituma umuryango we uwafashwe ubimenyeshwa gute murakoze cyane ngira ngo itegeko iyo rigiyeho ritanga imirongo migari yego ntabwo itegeko ritanga detaye zose burya itegeko rijyaho burya uko amategeko yacu ateye hari itegeko nshinga yego ariko hari n'amasezerano mpuzamahanga iyo ukishyizemo umukono hakaba itegeko nshinga hakaba itegeko ngenga hakaba itegeko risanzwe hakaba amateka ya perezida amateka ya minisitiri w'intebe amateka ya minisitiri hakaba n'amabwiriza y'inzego z'inama njyanama ayo yose ni amategeko agenda ashyirwaho ariko ntabwo amategeko atanga disposition zose zijyanye n'ibyifuzo na sosiyete nizo mpamvu amategeko igihe kigera akavugururwa akajyana n'igihe kugira ngo ibibazo byose bigaragara ko bibangamiye sosiyete byose byitabweho nagira ngo rero menyekanishe ko ririya teka rya minisitiri yagiye nk'uko yayigarutseho mugenzi wanjye riratanga imirongo migari y'ukuntu amataransita yakora ndetse rikanashyiraho n'ingamba na zitwa garde fou kugira ngo uburenganzira bw'amategeko bigenerwa umuntu byubahirizwe rero ririya teka rikimara kujyaho ngira ngo yavuze neza ko nko mu bigo ngororamuco hari gahunda yo gusura hari gahunda yo kumenyesha umuntu imiterere y'umuntu we muri rehabilitation uri muri ngororamuco na biriya bigo rero binyuzwamo igihe gito n'ubundi abantu ahemerewe ko abantu bashobora umuntu wese wafashwe hariya igihe umuntu yafashwe na polisi agashyikirizwa transit center akaba arimo ikihutirwa nuko bamenyesha umuryango we ntabwo najya ngaho ngo ntangaze wenda ko hose bikorwa uko byifuzwa birashoboka ko hariho za abuse zimwe na zimwe zaba zikorerwa hamwe ariko muri rusange amabwiriza arasobanutse ni ukuvuga ngo iyo umuntu afashwe iyo umwana mutoya munsi y'imyaka 18 afashwe umuryango we tubaza kumenya umwirondoro we kuko hari ifishi yuzuzwa yego ni ukuvuga ngo umupolisi ushyikiriza umwana cyangwa se urubyiruko rwafashwe washyizweho n'ingororamuco umupolisi akora icyo bita inyandikomvugo ikubiye mu ifishi niba kureba neza muri iryo teka iyo fishi itanga umwirondoro w'umwana wafashwe cyangwa se umuntu wese wafashwe ndetse akajyamo n'aho akomoka umurenge akagari ndetse n'ababyeyi be noneho ntabwo umuntu yashyiriwe transit center adakora iyo fishi nawe wundi mwakire wa muyobozi wa transit center nawe akora ifishi yakira wa muntu washyirizwe transit center noneho hari naho biteganijwe ko wa muntu wafashwe nawe agira uburenganzira bw'icyo avuga ku bimuvugwaho yego ari umuntu ari umugi ari umujura nawe icyo bivugaho umuntu akaba ari aho ngaho byemewe n'amategeko icyo gihe rero hajyaho gahunda yo kuvuga ngo abantu basurwe habaho gahunda yo gutangaza ngo dufite abantu runaka muri transit center umunsi wo gusura umunsi runaka yego Gikondo uyu munsi urahari ngira murabizi neza no muri transit center birahari ariko bitandukanye naho bashobora kuba batabikora kuri intege nkeya z'abantu bashinzwe gushyira mu bikorwa ibiteganijwe n'amategeko yego ariko ubundi ihame ni uko umuntu wese wafatiwe muri ibyo bikorwa ariko twumvikane ko hari n'abadafite imiryango rwose hari n'abana rwose ubufatanye bwo guhariya abana mu mihanda ndetse n'ubu ngubu nagira amabwire ko nk'iyita gatahariye bafite abana gusa 50 twaburiye ababyeyi neza rwose nta mubyeyi gira namba numwe ni uko batamufite cyangwa se ni uko udashaka kumugaragaza n'igice bibiri hari abatafite mu by'ukuri burundu yego ariko noneho hari n'abafite badashaka ku batashaka
dufite ibibazo bikomeye mu muryango nyarwanda bigomba kubona ibisubizo byihuse cyane iyo tugeze aho umubyeyi ati adashaka kumva umwana we njye nigeze kugira muri transita ya Mbazi ni mu karere ka Huye ni muri Huye yego mageze mutangaho abana narazishaka kuba iri kuranga ngo ngiye iwacu ni Tumba murahazi Tumba ni hariya nanone mu mujyi wa Huye rwagati umwana arambwira ngo ngewe yo mbonye papa ndahamuka yo mbonye papa wanjye ndahamuka hari n'igitagata twize gushyiraho gahunda n'ubu irahari yo gusaba ababyeyi kuza gusura abana babo ari igitagata umubyeyi akubwira ngo uwo mwana ni umwana wanyu nzaza mumurera nza kumureba igihe nshaka iki iyo tugiye nk'iwabo dufite gufasha abaturage gusura abana bari iwabo ariko mu bantu 4,000 bari hariya haza abantu bangahe ntabwo ari nk'abantu nabo ni benshi cyane nuko ari kure ni ubushake buke ni ukubera iki ni ubushake bw'inavuga ko ari ubushake buke kuko ibi byose ategamo amato yo kwatwara n'ibindi byose nta hantu haba kure kurusha ubuzima bw'umuntu wawe yego kuba ugereranya distance cyangwa se uburebure bw'ahantu umuntu ari n'agaciro k'umuntu aho ni ikibazo gikomeye cyane yego wenda ngaruke ku cyavuzwe na ngenzi wanjye rero cyo kumenyesha ingaruka zo kumenyesha nyiri umuntu abo dufitiye aderesi abo dushoboye kubonera imiryango turamenyesha ariko n'aba bandi tutabashoboye kubonera imiryango turamenyesha ngo dufite abana 20 ahangaha mu by'ukuri bigaragara ko twaburiye aderesi n'ubu ngubu ugiye kujya na minisitiri w'iterambere ry'umuryango twumvikanye ko tugiye gufata ingamba zihariye ubwo ngo bari abana ntabwo bakwiye kuguma igihe kirambye muri rehabilitation center tugomba kubashakira uburyo bagomba kujya mu miryango byanze rwose biriya twita positive parenting kugira ngo bisobanuke neza ni ukuvuga ngo gahunda ihari si uko tutagomba kumenyesha abari muri trans center gahunda ihari ni ukubimenyekanisha aho dushoboye kubonera aderesi ariko noneho nabo tudashobora kubona aderesi tukagira uburyo nabo tubafasha Bwana Deje niba numvise Atikursi neza aravuga arabishingira mu mategeko ntabwo avuga ko biteganyijwe n'irihe tegeko cyangwa iteka cyangwa icyo ari cyo cyose gishobora kuba kibisobanura mu buryo hariho igihe agomba kuba urabona hateganyijwe igihe ntarengwa cyo gutoranya birateganyijwe byose bisobanurwa ariko kugira ngo icyo ndagira ngo yego ntabwo iteka ryateganya ibyo byose ko byakabaye yego nizo mpamvu haba gahunda yo kuvugurura iki amategeko yego reka mvuge nk'urugero nk'ubu tuvuge turavuga ngo abitwa abana bagomba kujya iyi tarata batajya iwabo niyo abandi ari munsi y'imyaka 18 sibyo yego ariko mu by'ukuri muri puratike umuntu ufite imyaka 17 ni urubyiruko sibyo yego ubwo ni ukuvuga ngo mu kuvugurura amategeko twashyizeho ajyanye n'igihe tuzareba niba umuntu guhera ku myaka 16 kuko n'ubundi politiki y'urubyiruko yavuga ngo ni uguhera ku myaka ingahe 10 yego 16 bamaze gufata indangamuntu ni ukuvuga ngo aho ngaho ni akantu twita k'icyuho twumva tuzaporopoza ko abaho kuvugurura cyangwa se amendment baho turejo natera n'itegeko nshinga ryavugururwa ariko niba kari akantu ko kumenyesha buri gihe kuko igituma batamenyeshwa ni cya kibazo dufite cyo tumenya aderesi kuko nanone bari abana n'abana bagoye igihe afashwe nk'ubu tubwiye ubuhinzi gikondo hariya ugiye kubaza amazina y'umuntu aramubwira amazina ataraye yego kugira ngo aby'uburare hari n'abatumagereza bagahindura amazina dufite kanyinshi iwawa aho umuntu akubwira ngo ngewe nitwa kanaka abo igikondo bamwohereje muri rehabilitation akubwira ngo nitwa Nzeyimana ariko mazina nyakuri akaba ari Habyarimana ubwo buryo bwo kuyobya uburari bukorwa n'abari banogira ngo bahunge bakomeza kuri ibyaha nyine ntibamenyekane nabyo bituma mu by'ukuri akazi ko kumenyekanisha umuryango we katoroha ariko twafashe umwanzuro yuko mbere yuko umuntu ajya mu igororamuco hagomba gukorwa identification akaba afite ibyangombwa irangamuntu akamuteresha rwose afite ibyangombwa bituma umuntu abasha kumenya aho akomoka ababyeyi be none icyo gihe no kumenyesha ababyeyi be igihe umwana ari muri trans center ishoboka cyane ni intambara rero abantu baba barimo yo kugerageza gushyira ku murongo no kureba akantu kose kabuze
sinibwira ko byavuze ari byo nyine gusa bikeneye guhinduka uko tugenda tugorora umuco uko tugenda dufata bariya bana tubakura mu mihanda. Reka nguhe nk'urugero nk'umubyeyi, ese umubyeyi udashaka kwemera umwana we udashaka kwemera umwana we ko ari uwe agomba kumwitaho, itegeko nshinga riteganya ko umuryango niryo shingiro ry'ibikorwa byose. Umuryango ugomba kwemera kurera abana. Ese kwereka umubyeyi we utita ku burere bw'umwana we yaba ngaho gusa nta cyemezo cyafatirwa. Kugeza ubu ngubu itegeko dufite rihana umubyeyi wadushyira ku nshingano zo kwita ku burere bw'umwana we, kugawa mu muryango nyarwanda. Ariko kugira ngo tuzagere ku ntego zayo ni uko bishyigikiwe n'amategeko menshi atuma mu by'ukuri na prevention no gukumira y'ubuzerezi ishoboka nuko hari amategeko ayishyigikira. So muri rusange rero kugira ngo mfe ku gitekerezo cyawe cyatanzwe nuko hari imbogamizi nyinshi zituma umuntu ajya amenyesha ko umuntu ari muri Trans Center, hari kugurisha aderesi y'umuntu, kugurisha amazina y'umuntu kubera impamvu zinyuranye. Ariko noneho tuzakomeza kugerageza kureba uburyo twabigenza kugira ngo nibura umuntu aho bishoboka hose umuntu ashobora kumenyeshwa ko umuntu we ari muri ariko Ernest hari akandi gato cyane nagira ngo wenda bwana Emena ko agakomozeho wenda bidatinze. Bwana Tikusi yagaragaje ko mu by'ukuri ikibazo gishobora kuba kiri mu gushyirwa mu bikorwa kw'amategeko, nacyo yigeze kukigarukaho. Ibi birangarura ku kintu gikunze kubaho iyo ugeze hano mu mujyi wa Kigali. Ababyeyi batandukanye bafite abana bagiye bajya muri ziriya transit centers bazakubwira ko aribo bafashe iya mbere kujya kuvuga ngo reka dushakire kwa Kabuga cyangwa ahandi. Yego, bivuze ko icyo gushyira mu bikorwa rya tegeko ryo guhamagara umubyeyi ahari gishobora kuba kikirimo intege nke. Ntimubona ko mukwiriye kuba noneho niba amategeko yaragezweho hashyirwaho uburyo bwo gukora suivi yihuse ku buryo yashyirwa mu ngiro kuruta uko wenda twahita dusimbukira ku yindi etape yo kongeramo andi mategeko wenda azira ibyuho. Twebwe hari ibintu bizagenda bikorwa mu gukomeza kunoza imicungire y'ibigo byacu. Turateganya kuzasaba ko nko muri Trans Center hashyirwa ya telefone itishyurwa. Urayibona? Yego. Aho umwana ashobora gutelefona umubyeyi we afite telefone ngo ngenda ahangaha. Yego. Ibyo ntabwo zirashyirwaho. Yego. Ariko mu byemezo tugiye gufata tuzasaba ko bishyirwaho. Wenda reka mbaye nk'urundi rugero. Kugeza ubu ngubu ntabwo ari Trans Center yose afite amavuriro. Umwana yarwaye ajya ku bitaro. Ariko kuva ku bitaro kugera ku Trans Center bashobora kuba ari kure. Tugiye kuzasaba ko hajyaho ivuriro niba riciriritse ry'ubutabazi. Wenda mu bigo ngororamuco byo arahari. Turayafite. Turayifite, turayifite n'ahandi. Ariko noneho no mu bigo bino byihita. Kugira ngo tugabanye distance cyangwa se uburebure hagati y'ikigo cyo mu byihito n'ibitaro, tuzasaba ko hajyaho process ntoya y'ubutabazi. Ikindi rero tuzakora improvement nyinshi cyane, ariko ikitwaye cyane no gushyiraho itegeko ribigenga. Ngo icyakajagari ririnde n'ihohoterwa rishobora kuba ryakorerwa muri Trans Center ikozwe n'abantu wenda batazobereye. Hanyuma twajya ku yindi ngingo n'ubundi Tikusi yagaragaje umuntu afatiwe mu muhanda, uburenganzira bw'umuntu wafashwe nyine ushyizwe muri kiriya kigo kinyurwamo by'igihe gitoya, uburenganzira bwe ku bintu bye. Yatanze urugero rwa bari abazunguza ati bagakwiye kuba byibuze babanza gusubizwa utwabo hanyuma ibindi bigakurikira nyuma cyangwa se akarebwa uburyo bigenda. Itegeko riri clear rwose rirasobanutse. Ni ukuvuga ngo umuntu asubizwa, umuntu wese wafashwe mu rwego rw'ubuzererezi asubizwa ibintu bye byose yafatanywe bidafite uhuriye n'icyatumye afatwa. Ni ku iteka ribivuga. Umujyi wa Kigali washyizeho amabwiriza aca ubucuruzi bw'akajagari. Yego. Kavuga ngo birabujijwe ko umuntu acuruza mu muhanda. Uzafatwa wese azakorwa ibi ngibi. Iyo tegeko rirahari. Yego. Riramenyekanishijwe. Abantu baregerewe, baraganirijwe. Leta yigo mu ngengo y'imari yayo kugira ngo ifashe babazunguza gucuruza mu buryo bw'ikinyamwuga ahantu habugenewe. Leta ifashe ingamba zo kuba abantu bacuruza ahantu ndetse bakadutsindwa n'ibisoro mu minsi ya mbere. Ariko wowe uranze uravuze ati sibishaka.
ubwo ni ukuvuga ngo wishe amategeko. yego Amategeko ajya kugira ngo arenge abanyarwanda bose n'abaturarwanda. yego Igihe rero wiyemeje kunyuranya nayo ntabwo uri umuturage mwiza. Ni ukuvuga ngo rero kugira ngo bya bintu ukoresha kugira ngo uce amategeko ubihabwe niho gutera inkunga kugira ngo ukomeze uce amategeko. yego Rwose byuke neza. Niyo bakubwira ngo ntucuruze hano mu muhanda kuko hari ibintu bibi. Uburenganzira bw'umuntu butangirira bukanarangirira naho ubundi nawe butangiriye. yego niba dufashe icyemezo cyo kuvuga ngo imihanda igenewe gukoreshwa muri transport, ukajya mu muhanda wo ku Muhima abazungu bavuzuramo rwose ahubwo hari traffic iva mu mujyi wa Kigali ijya mu majyepfo ijya mu zindi ntara igahagarara. Umuntu agomba gukora serivisi ye agakora ubucuruzi bwe yagomba gukoresha isaha imwe agakoresha amasaha 5 kubera ko abazunguzayi bafunze umuhanda. Ubucuruzi burahagaze, uburenganzira bw'abantu benshi cyane burahagaze ngo leta bikomeze birebere. Ntabwo bishoboka. Ariko kandi nubwo atari byo na wa wundi ukora bya bindi cyo leta imushakira ni ukumufasha kugira umurongo agacuruza neza kunguka ariko ahantu habugenewe. Icyo gihe rero ifata mu bya bindi bikomeza gutuma ukomeza guteza umutekano muke birafatirwa kuko icyo gihe ntabwo ukiri umuntu ubahiriza uburenganzira bw'abantu. Nagira ngo society civile twidushyira mu gaciro ni nkaho undi maze gutanga umwanya w'ibibazo wenda simbizi. Hariho umuntu ugira gushaka kuvuga ngo iyi kodo ni habi nta gusohoka nta ugira ute, ariko ukibarirwa ko wowe uvuga gutyo uraza abandi ku nkeke. Umuntu akajya aho ngaho akataritinga iflate igura 800, umuntu aba yaravunikiye yarakoreye yakiguma byinshi wenda no mu myaka myinshi ukajya kuyitwara mu kanya gato nguhumbye ukayitwara ukumva wowe wakoze uburenganzira bwo gusubiza abandi inyuma ukidegembya ukica ugasambanya abana ku ngufu none, ariko mu gihe ugiye hariya kugira ngo ugufashe usubire ku murongo bakugorora bakwigisha aho yo gufunga bibaye ikibazo. Ndibwira ko abantu bakaba bashimira leta. Turaza no kubyumva mu bitekerezo. Dusubiye inyuma gato deje aho ngaho yego mwari mukitubwira kuko birumvikana itegeko risobanura ibi umuntu afite uburenganzira ku bintu bye byose havuyemo ibifitanye isano n'ibyo yafatiwe. None tuze turebe wenda bafite ibyafatiriwe amaherezo yabyo tubiherekeze birangirira hehe bigenda bite. Ubundi ibikoresho nka biriya bifashwe mu guri bwa buryo hari ifite agaciro. Ndavuga neza hari ifite agaciro. Yego. Ubundi bikaba oui, cyasobanutse. D'accord. Nuko byafatiriwe bibangamiye umutekano w'abantu. Ni nk'uko bavuga ngo ibiri n'ibiyobyabwenge ngo n'ibiterwa cya munara byo nagira ngo nyine byumvikane neza. Aho bari n'akandi ngira ngo tuvuge nk'umuntu wagejeje imisoro. Wagejeje umuntu wagejeje imisoro. Imodoka irafatirwa. Yego. Ntuzayisubizwa. Ariko Ernest hari ikibazo cyavutse ndetse kirimo kinagaragara muri ino minsi nkurikije amakuru mfite muri transit centers. Muri bamwe mu bajyanwa muri ziriya transit centers harimo abakora umwuga w'uburaya cyangwa se abakora uburaya. Wenda Jire gatoya ntaguciye mu ijambo hari ikindi Atikus yari yagaragaje iki kibazo cy'imyaka abana bajyanwa igitagata avuga ati imyaka si mikeya ku mwana kumukoresha ibingibi hanyuma duhite tuze none twinjire mu buzima. Nagira ngo ngere kumuzaho no kumugemo mushyiramo ibibazo ariko ku cyavuzwe cya gitagata igitagata hajyayo abana bari munsi y'imyaka 18 ariko bano batari munsi y'imyaka 10. Yego. Ni biteganya nako bimeze. Noneho rero ngira ngo wenda ni amakuru wenda make mugenzi wanjye yaradafite ubundi kiriya kigo kiratangirwamo n'ubumenyi ngiro ariko ngira ngo uyu munsi wa none ni ikigo cyakira abana bari munsi y'imyaka 20. Yego. Ariko mu minsi yavuga cyane rwose bitarenze umwaka uri imbere we mu kwezi kwa mbere cyangwa se kwa kabiri tuzajyanayo n'igitsina gore. Hazaba hariyo n'abagore barengeje imyaka 18. Igitagata. Yego. N'abana b'abakobwa bari munsi y'imyaka
18 kimwe n'abana b'abahungu bari munsi y'imyaka 18. N'ibyo byiciro bitatu bizajya Gitagata ni guteka igiteko giteganya. Bariya rero impamvu ituma twavuga ko ari cyo kizajya gitanga ubumenyingiro nuko bariya barigeze imyaka 18 bazashobora kwigisha imyuga bariya abagore. Abana babandi yavuze batakora imyuga Igitagata dufiteyo ishuri rya primaire rirahari. Abana bariga abana bose bajya Gitagata ubungubu abahari bariga bose bariga bari primaire hariya narangiza rwose bagatsa neza. Tugasaba uturere kubafasha kwinjira muri nanya basic education ndetse tuzareba niba dufatije n'akarere na Mineduc niba iriya primaire amashuri abanza ya Gitagata ari mu kigo adashobora guhabwa nanya basic education kugira ngo umwana ava hariya afite ubumenyi bw'ibanze kuko hari nk'umwana ufite imyaka 17 ushobora kuba akiri hariya kubera icyo navuze cy'uko nta muryango wamwakira yego. Uwo mwana rero mu gihe ari primaire ntakwiye kuba victim ngo ye gukomeza amashuri, akwiye kuba akomeza wenda akajya muri 12 none icyo gihe akazahava nibura ashobora muri secondaire arengeje imyaka ingahe 10 yindi twavuze none icyo gihe akaba yajya mu buzima busanzwe afashijwe. Rero ngira ngo menyekanishe ko bari abana bari munsi y'imyaka yavuze ntabwo tubigisha imyuga gusa nk'abagifite imyaka 16 cyangwa 17 kuko bamaze bakuze bakuru bo byanze kuzoshya muri gahunda y'imyuga kuko bamaze uburyo so numva ibyo byaba clear. Okay, ngira ngo Ernest ngewe ikintu nari nshatse kugarukaho mbere yuko tubanza guclarify wenda cyangwa se gusobanura neza ibyo ngibyo by'imyaka. Bamwe mu bantu bakunze kujyanwa muri transit centers harimo abakora uburayi, kandi muri bari abakora uburayi imibare igaragaza ko abenshi muri bo bafite ubwandu bw'agakoko gatera sida 50% baba bafite ubwandu bafata imiti. Baragaragaza ko bamwe muri bo mu bo twagiye tuganira iyo bageze muri transit centers abenshi usanga bafatira imiti n'ubundi imbere ya muganga ari mu gratidoro ufata iki kinini n'iki kuko nta bumenyi bafite kuri iriya miti. Ubundi abantu bayifata bakayifata mu buryo bibwirije bakoramo bihereza nabo bifiteho ubumenyi. Hari abo biba ngombwa ko bayifatira imbere ya muganga. Baragaragaza ko rero iyo bageze hariya bataba bagifite amahirwe yo gufata iyo miti kuko bo ubwabo ntibashobora kuyihitiramo ko bayifatira imbere ya muganga, kandi na hariya nta buryo buhari bwo kumenya imiti bakwiriye gufata na doze bitewe n'icyiciro bagezeho. Icyo cyo ntabwo muracyumva ubwo umuntu arebe kuvuza muri rusange mwari mwigeze kwikomozaho ariko mwabitsinda. Leta y'u Rwanda mu bintu bya mbere yihutira gukora ni ukwita ku buzima bw'abantu bashyikirijwe biriya bigo byaba ibigo ngororamuco byaba ibigo by'ingi gito biriya transit centers. Nizo mpamvu ugeze nka Gikondo dufite ivuriro yego ifite byose bafite abaforomo yewe hari n'ubufatanye bwa Gikondo n'ibitaro bya Kibagabaga bya Masaka bya Muhima. Ni ukuvuga ngo ubuvuzi bw'ibitabo by'umwihariko noneho aho nicyo twita medical screening. Ni ukuvuga ngo kugira ngo tumenye ubuzima bw'abantu bari ubona Gikondo kubera ko ariyo ngari ariko nta yose ndangiza kuhagera. Icyo gihe nk'abantu bafite ubwandu bwa sida bari bashobora no kwitegura kuko arabivuga rwose twenge mfata imiti. Icyo gihe tubishikurisha imiti. Noneho muri ya medical screening noneho dukora ibyo twita depistage kugira ngo tumenye uko abantu bacu bahagaze bari muri transit. Iyo niba turabikora none icyo gihe umuntu agasubizwa kuri ya regime y'imiti. Si ubwandu bwa kuko asida konyine ahubwo noneho n'abarwaye igituntu yego nabo turabapima dufatanyije na RBC tukabaza kumenya abantu bose barwaye igituntu nabo tugasubiza kuri regime iyi miti. Ndetse abantu bose bafashe utiwahiye kuko hari n'igihe dukora jonjora rigamije kugira abantu bamwe bawa n'abana bakari Gitagata. Hari igihe dushobora kubona nk'abantu bamwe mu by'ukuri bigaragara ko barwaye cyane abantu bagana ibitaro bakahita kuri regime y'ibitaro ariko bagacungwa hariya kugira ngo kuko mbere y'uko kwitwa umuntu ari murwayi ni inzererezi yego ntabwo twemera ko umuntu wagaye indwara zandura igituntu tumurekura ngo ajye muri sosiyete akomeza inzererezi
ariko adakwirakwiza ya ndwara. Icyo gihe rero tugira uburyo tumuretena, ariko hari n'abajyi wabo tugapima twasaba barwaye igituntu nabo baguma aho ngaho kugeza igihe bazatahira noneho bakaba bafite ubuzima bwiza. Aho navugaga ko badafite ubumenyi, urumva niba hari serivisi yo kubaha imiti bisaba ko ubuzi iyo miti yari ifata. Ku badafite ubumenyi, Yego, nizo mpamvu navuga ko ya medical screening barongera bagapimwa buri ibigamije kumenya imiterere y'uburwayi bwa buri wese, ubuzima bwa buri wese. Yego, ugaragaweho rero ko afite ko yanduye, hari n'abandi badafata imiti, yego, baba turabizi ko banduye, batize kwipimisha. Icyo gihe amaze kwipimisha rero, iyo yamaze gupimwa rero ashyirwa hatangizwa regime y'imiti kuri we. Icyo ni icya mbere. Wa wundi rero wemera ko afata imiti akomeza iyo regime kuko anabireka, yego, tukabasubizaho. Ngira ngo nubwo byansubiza. Okay. Birarushaho kugenda bisobanuka. Ibitekerezo byanyu mu kanya gato biraza kunyura kuri telefone 0785884662 muduhamagare murasobanuza. Turi hamwe n'inzego ziza kudufasha, turi hamwe n'ikigo cy'igihugu cy'igororamuco, turi hamwe na societe civile ikurikirana uburenganzira bwa muntu. Ati kusi ibyo deja avuze mwe nkamwe ni mwebwe n'ubundi leta avuga ko mugomba gukurikiranira ishyirwa mu bikorwa ryabyo, murabibona uko bivuga nuko bimeze. Nanone hari ikindi mubona, yego hari ikindi gice cy'ibyo mubona bishobora guhinduka, bishobora gushyirwamo imbaraga mwavuze, nabyo mwabikomoza hanyuma tugakomeza n'ikiganiro. Icyo yavuze kandi gikomeye ni imbaraga igihugu cyacu gishyiramo kugira ngo gitunganye ibibazo. Havuzwe kiriya kigo bya Gitagata, hari amashuri abanza, ni ibintu byiza. Natwe dushobora kuba amakuru tuba dufite rimwe na rimwe ataba yuzuye. Ngira ngo mbasabye wenda kuko ibyo yavuze byose ibisobanuro bye byanyuze, ndagira ngo ahubwo nkomoze ku tundi dutoya ntari navuze. Twageze twagiye tuganira n'abantu banyuranye bavuye mu bigo bya transit center byo kunyuzwamo igihe gitoya. Hari amakuru menshi, hari no gukabya, hari n'iki, ariko hari utuntu tumwe bahurijeho nko ku byerekeye ibyo kurya. Bavuga ko hagati ya 9:00 na 10:00 aribwo wabona icyo kurya, bakabaha igikombe cy'ibishyimbo bivanze n'ibigori. Aho rero iyo ndyo bakavuga yuko nk'abana babaye mu muhanda cyangwa n'abandi bavuga bati niyo ndi mu muhanda ntoragura icunga nkarirya, nkatoragura karoti nkayihekenya, ariko mu by'ukuri hiruse icyo gikombe baduha. Tukaba twifuza muri societe civile yuko mu mategeko, mu bintu igihugu cyacu gikora byiza cyanazanagena mu buryo bwanditse, ese iyo umuntu ari muri transit center mu byo kurya agenerwa iki, bikavuga iki? Bikavuga yuko n'ukora bije amenya bije akora iyo ariyo, n'ushinzwe ikiremwa muntu, n'ikigo gishinzwe ingororamuco, n'abashinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu, bose bavuga bati bovara turahera kuri standard runaka tureba koko uko byaba bimeze. Ako akaba ari kamwe. Ikindi twamenye yuko hariho ibigo bya transit center birabinyuzwamo igihe gito 28 biri mu turere. Uturere ntitubigira ubushobozi bumwe, uturere ndetse n'imyumvire abantu ni bimwe, no kubahiriza ibyemezo bya leta ntabwo biba bimwe. Bivuga yuko ndagaruka ku kintu cyitwa ibyiciro. Mu byiciro amakuru twafashe kandi ahurijeho nuko hariho icyiciro cy'ab'igitsina gore. Bivuze iki ngo ni abana n'abakuru. Hakabaho noneho icyiciro cy'abana, bakatubwira ko muri icyo cyiciro cy'abana bakunda kubavanga n'abantu bacuruje ku mihanda n'ibindi. Noneho hakabaho n'icyiciro cy'abita abakriminere, abakekwaho ibyaha bikomeye biremereye. Aho rero ugasanga muri bwa bushobozi bukeya n'abantu benshi bajyanwa muri transit center wenda birenze ubushobozi bw'uturere, ugasanga abana
hariho aho abana bahurizwa hamwe n'abantu bakuru, akaba atari ikintu rero twebwe twumva ari cyiza igihe biterwa wenda n'ubushobozi bw'ibyumba n'ibiki, kuko aha ndababwira ukuri, natwe ubwo tubona tuvuge yuko hari abatubwira tutese aho centre transit center harimo nk'abantu bangana iki, hari kugira ati yewe tabarimo nk'ijana, undi atabarimo 150, undi atarimo benshi cyane. Bivuge rero ngo aho bashyirwa hashobora kuba rimwe na rimwe ari hatoya, bikaba na cya kindi twahiriza tuti abana hano, abakuru hano, ibyo byumba bikaba byagera aho ni mu turere gusa, ntabwo wenda mu mujyi wa Kigali mwaba mwarabashije kugira amakuru yaho. Amakuru twagize nayo mu turere, ngira ngo mu mujyi wa Kigali ho byagiye bivugwa kenshi bigirirwa. Deje araza kudufasha, ubwo muraza kugihuza ikindi yabisi birangiye yo Atticus habeho kunyarutsa kugira ngo tubashe n'ibyo ngibyo. Ubwo Deje muraza kukigenda, nabwo turaza kuba gusa n'abagana kuri ya komite ngenzura-myitwarire n'ubundi ihari yagizwe n'abayobozi kuva mu karere, wumva ko ari abayobozi kumva ko ari abayobozi banini cyangwa se bari ku rwego rukuru ku karere n'ahandi. Ubwo muraza kudufasha, ese abakozi barahagije bashobora kugenzura ibyo ngibyo, binaza kugenda uburyo bwo kubasha kubahiriza za nzira binyurwamo, no kuvuga ngo umuntu niba afashwe mu gihe kitarenze amasaha 72 agomba kuba habayeho ijonjora, akora ijonjora amenya aho ugomba kwerekeza, iminsi 10 n'ingahe bikaba birabyiciro kurenza amezi 2 muri transit center. Murakoze cyane. Nagira ngo mbere ku byavuzwe na mugenzi wanjye wo muri civil society ku bijyanye n'imiterere ya transit center ubwayo, izakira abantu benshi kandi mu by'ukuri zifite ubushobozi buhagije, imirire, kubagaburira, standard n'ibindi byose bigarutseho. Nagira ngo ntangeza precision zimwe na zimwe ku bijyanye n'imirire. Mu by'ukuri duhereye wenda nka Gikondo yo kimwe n'ahandi hose abantu baragaburirwa, biriya bivuga ngo igikombe kimwe rwose ni ubusebe, ntabwo ari byo. Igikombe kimwe cyatuma umuntu ntabwo yahariya kuva mu gitondo kuza nimugoroba ngo atumwe n'igikombe kimwe cy'ibishyimbo. Hari ahantu bararya bihagije, ndetse turimo turapanga uburyo twazagenda abanyamakuru namwe muri kwirebera mu gihugu rwose mubahiriza abantu hariya. Yego nimunahagera ntabwo muza kubwira ngo rwose ndemera ko n'umujura byanze bikunze, ndemera ko n'umujura nishe umuntu, ndemera ko natwaye franc, ntabwo muza bikwemerera. Muza kubwira ko ndahangaha mvuye ubusa kandi ari ruharwa ari anyway, icyo ni ikindi kibazo. Ariko ku bijyanye n'imigaburire tugitwararikamo cyane rwose, ku buryo nahageze ntabwo uzareba umuntu kuko imirire mibi, imigaburire idahagije irangwa ibimenyetso bya mbere by'ibanze. Hari uko umuntu atakaza ibiro, n'ibipimo kuko tuvuga scientifique, gutakaza ibiro, kugira indwara z'imirire mibi, insuffisance alimentaire, bimwe uko bajya babitegera. Ibyo ni byo bintu tujya kwereka ko transit ihohoterwa rituma abantu bicishwa inzara. Ibyo ntariho rwose. Abantu baragaburirwa, bararya rwose bihagije, barya ibishyimbo, impungure zivanze rwose, ukabona tureba quantité ya proteine n'indungamubiri ziba ziri mu biryo umuntu agomba kurya. Ushobora no kugaburira umuntu ibintu niba ese yuzuye ibiryo ariko nta kimuhaye, nta kintu kirimo. Ibyo tugarukaho cyane, kandi igikoma kiba gipimye ku buryo haba harimo ibintu by'ukuri bituma umuntu atavuga ngo yagize imirire mibi. Igikoma kiba gihagije, ibiryo biba bihagije, umuntu aravurwa, umuntu yitabwaho, amazi arahari, arakaraba, isabune arayibona, harimo akabangaho none akaraba n'inyigisho z'ingororamuco. Mu rwego rwo tugerageza kubahiriza standard z'ubuzima bw'umuntu n'uburenganzira bw'umuntu agenewe. Abantu barasenga, abapasiteri bagera bagatanga rwose ubutumwa bwiza bw'Imana, hari gahunda twabahaye muri transit center nko muri rehabilitation center. Dufite amasezerano rwose yanditse asinye n'amatorero atandukanye. So bivuze ko rwose mu bijyanye n'imirire, wenda ushobora kutubwira ngo bari inyama kangahe, bari umureti kangahe, barya ibyo ngibyo rwose ntabwo turi hanze ahagaragara buriya buri gihe ni bake, ariko standard minimum
z'ukuntu umuntu agomba kubaho nk'umuntu rwose leta irazubahiriza uko zakabaye. urakoze. yari yagerugaho n'ibyiciro by'abantu bari muri Trans Center, ndemeranya no ku bintu byashize mbere y'uko inaresi ijyaho n'iteko rijyaho, wasanga muri Trans Center zimwe na zimwe ari ntoya bituko kubyemera, yego ari ntoya nta gahunda ihari rwose ifatika, nubwo hari amugize inama njyanama, ariko hari imirimo hari nyirantarengwa yabagaho, kuvuga ngo nubwo abantu bari hariya guhurizwa hariya, hari ibyo tugomba kubura, ibyo kubagaburira, kubavuza n'ibindi byose, no kudakubita umuntu, guhotera umuntu no kubabaza umubiri, ibyo ngibyo ni nyirantarengwa rwose ntabwo byagomba gukorwa. Ariko kubera ubushobozi n'iterambere tugomba gukora, ubundi turashaka ko dutanga standard kuri Trans Center. Ariko ubu ngubu icyo nagira ngo ntangaze n'abayobozi bireba banyumva, aho tuzasanga ahariho hose, tumaze tuzenguruka ama Trans Center tutanga ubujyanama, ubu ngubu twaguze mu gihugu cyose, yego Trans Center zose tutanga ubujyanama, aho usanga bitameze neza, ibintu bimeze neza, ariko rero usanga bikiri improvement. Itegeko rimaze gusa igihe kitarangira no kumwa n'amezi angahe, n'amezi 8 rigiyeho, numva mu by'ukuri ibitaravuga neza, mwaduha umwanya hari wo kubinoza, by'umwihariko ariko igitabo ko kwemerwa ubu ngubu ni ugufata abana batoya ukabavanga n'abantu bafite icyo kirabujijwe. ese mukora igenzura buri kwezi ko buri kwezi, yego nagira ngo n'ubu dufite raporo, n'ubu n'umunyamakuru n'ubikenera tuzakwenda rwose, kuko itegeko ridusaba gukora igenzura buri kwezi kugira ngo hahembwe niba amategeko n'uburenganzira bwa muntu byubahirizwa muri ama Trans Centers. Deje nahita ngira ngo duhite dufatire naho ngaho mutubwire muri mugenzura mwakoze muri uku kwezi ubwo cyangwa se iriherutse, mwasanze muri Trans Centers bihagaze bite, no mu bigo ngororamuco bihagaze bite, nihe mwatanze n'ubundi inama, mwasanze ibyo ibintu byishyirwa mu bikorwa mu buryo ku rwego runganiye? Ibyo muri habitation zabyo ntabwo bigaruka kuko nabivuzeho, yego ibyo byose biri mu murongo. Trans Center niho dushaka Trans Centers rero twasanze ibibazo bikurikira, ndetse twumvikanye n'abayobozi kureba ko babigerageza kubikosora. Icya mbere, biragaragara ko biriya byumba bigomba kuba bihari, ni ukuvuga ngo ibyumba bigenewe abana, ibigenewe abakuru, ibigenewe abakobwa n'ibigenewe abagore. Iyo tuvuga abagore ni abarengeje imyaka 18, kugira ngo ntabwo zitandukanye nyinshi cyane zifite bene ibyumba byose uko bitandukanye, ariko 80% bafasha gutandukanya ibyo byumba ku buryo abana batavangwa n'abatabana bakuru n'abatabifite byose. Intege nke zihari, aho kugira ngo bajye kubavanga bahitamo kutabagurisha aho ngaho, bakabacyura bagasubira mu miryango, nibo ubona bagaruka mu muhanda. Yego, ubundi hari aho badafite abana b'abakobwa, icyo gihe bagahitamo kutabakira, cyangwa se bakabafata bakabigira mu kazi gato cyane bagahita barikora bakagenda, aho kubavanga n'abana batoya. Aho turavuga ngo umuntu wese w'umudereka uko utego biteganya akwiye kuba ahabwa igororamuco ry'ibanze. Tukaba twagira inama y'uko mu ngingo y'imari itaha buri karere kagerageza kareba icyo kakora kugira ngo nibura ibyumba bituma dutandukanye ibyiciro by'abantu byose bashobora kuba bihari. Mu by'ukuri umwaka utaha abazaba batabikoze hari igihe bazabazwa impamvu ituma batubahiriza iteganywa n'iki n'amategeko. Icyo ni kimwe. Icya kabiri twabonye nicyo gisaba ingengo y'imari, ariko bijyanye n'ibikorwa nyine ko ubushobozi bw'abana buboneka, naho Trans Center ziri kure cyane y'ibiro by'uturere, ku buryo kugira ngo ba bantu 7 bagize kakanama ngenzuramikorere babashe kuboneka buri masaha 20 ngo bajye kujonjora, nubwo bagerageza kubikora bikabavuna ariko ntibyoroshye. Twagira inama rero ko muri gahunda zihari twareba uburyo Trans Center zakwegerezwa ibiro by'uturere kugira ngo nibura amasaha ajye kubahirizwa hose uko byakabaye, kuko tuvuga ngo buri masaha 20 hagomba kuba ijonjora rimenyesha uwo ari wese muri Trans Center icyo akwiye kuba akorerwa. Aho rero reka mbaye nk'urugero,
ufashe nk'urugero nka Karongi ibyo by'akarere bireye ahitwa hari Rubengera yego Rubengera ariko town center irabita Mwendo kubazi cyangwa ari kibi turahareba murebe ukuntu hareshya ntabwo wambwira ko buri gihe vice mayor DPC maje n'abakozi b'akarere bari muri ya komite bagomba kurugendo buri gihe buri kabiri mu cyumweru bajya hariya dufashe nka town center ya Nyanza iraho bita Ntyazo kubazi hagati ya Nyanza ku karere na Ntyazo ariko abafite gahunda yo kwegereza hafi so nizo mpamvu zimwe na zimwe zatuma y'amasaha ateganijwe yo kumenyesha abantu igihe bamara muri town center ashobora kutubahiriza ariko nongere bigarukeho iri tegeko rigiyeho ntabwo ryamara umwaka kandi mu by'ukuri hari ubushake bukomeye kuri level y'uturere n'intara ndetse yo kubasha gukemura ibibazo kugira ngo mu by'ukuri ibiteganywa n'amategeko byose byubahirizwe mu gihe cya vuba ariko kuba harimo itaranduka neza ntabwo bisobanuye ko ihohoterwa kutubahiriza uburenganzira bwa muntu kutubahiriza amategeko ko bigikorwa ntabwo bigikorwa ariko nanone abantu hari igihe wagira nk'ahantu nkawe nk'umunyamakuru ukabona ikintu rwose kitanoze ahantu hamwe ntabwo ukwiye kuba uvuga ngo niko bimeze mu gihugu hose birumvikana ni exception ni uko deje kugira ngo tugeze mu kanya gato nsigaje akabazo kamwe Jire kaza hari icyo bavuze cyangwa ngize bitwarire aha we yego komite nyaze bitwarire igizwe n'abantu 7 kuri buri town center yego igizwe na vice mayor w'umuyobozi wayo ubwo ndavuga mu gihe wa Kigali hakaba harimo directeur ushinzwe iby'imibereho myiza hakaba hariho marsh w'akarere ministre mu karere hakaba harimo umukozi ukurikirana iby'abana n'umuryango hakaba harimo umukozi ushinzwe urubyiruko na siporo hakaba harimo umuyobozi w'ibitaro by'akarere nabo barimo muri make n'abantu 7 bageze iyo komite rero iyobowe na vice mayor yego iterana kabiri mu cyumweru ni ukuvuga ngo buri masaha 72 kugira ngo ikore ijonjora yemeze abasohoka abasubira mu miryango bamaze kwigishwa no kugira inama bagashyikirizwa akarere n'umuryango ikemeza abakriminel ni ukuvuga ngo abandi bagomba gushyikirizwa inkiko parike n'ibindi bakavangurwa n'abandi ikemeza abarwayi bagomba gushyikirizwa ibitaro cyangwa se ibigo nderabuzima ikemeza abagomba kugumamo muri town center kugira ngo bahabwe inyigisho z'ibanze mu gihe kitarenze amezi abiri neza yego noneho igihe bigaragaye ko wa muntu wagumyemo agahabwa amezi 2 y'inyigisho hari igihe ashobora guhinduka ya komite irasuzuma igasanga umuntu atarahindutse iyo atahindutse rero hongerwaho ukundi kwezi kumwe kugira ngo bagaragazwe rero niba by'ukuri yahinduka yego hari rero byashoboka ko muri bwa buryo hari abantu bahinduka igihe bahindutse rero basubizwa hehe mu miryango yego igihe rero badahindutse nibwo hafatwa icyemezo cy'iki cyo kuba yashyikirizwa iwawa cyangwa se Kitagata cyangwa se n'ahandi ndumva bisobanuka hanyuma Jire ni akabazo kamwe njyewe niko nsigaje Jire ubwo nawe uraza kwihangana ntugira kandi ubaza kugira ngo twakire ibitekerezo by'abadukurikiye iyo uganire n'abantu hanze nyine wenda banyuze muri transit centers hirya no hino bakubwira ikibazo cy'isuku nkeya hakaba nuje ubwo biraza kudufasha n'ubundi kubasha byibuze kumva ukuri hari ukubwira ati akakwereka wenda umubiri we akakubwira ati narwaye ubuheri kubera wenda umwanda hakaza ukweretse ukubwira ibintu bitandukanye ngo yagiye ahura nabyo abandi bakavuga bati muradukumira n'indwara zishingiye ku bwiherero aravuga ati ubwiherero rwose ni ugutonda umurongo hakaba n'ukweretse ubuheri narwaye ubuheri kubera wenda umwanda n'izindi ndwara ziremereye umuntu atapfa kuvugira twahura namwe twebwe mukatubwira muti nta kibazo kuko mu iteka birasobanutse hari abagira imyidagaduro bagomba guhabwa byose bakenera kugira ngo ubuzima bwe bwiza bibe birimo n'iby'isuku ibi bintu dukura ku mpande zombi kuvuguruzanya uko kunyuranya turafata umuntu afata ukwekuri ubwo turasaba ko mugira mu bisubiza mu kanya gato kugira ngo twakire ibitekerezo ho gatoya isuku tuyitaho cyane
ikiranga isuku cya mbere nk'ingamba ni ukuba ikigo kiba gifite amazi. yego Amazi atuma abantu biyuhagira bakagira isuku bagasa neza bikajya n'indwara zimwe z'umwanda z'uruhu n'ibindi. Icya kabiri hagomba kuba ubwiherero. yego Ubwiherero bugomba kuba buhari buboneka wenda bwaba budahagije bitewe n'umubare w'abantu bakirwa aho ngaho. Ariko nizo mpamvu itegeko risaba NRS gukora igenzura buri kwezi. yego Ibitameze neza bikavugwa bigasaba kubikosora. Ariko ntabwo ushobora gufata abantu bangana kuriya barenga 100 barenga 50 mu gihe kubakira ahantu atari ubwiherero. Abivuga ni ugusebanya. yego Burahari wenda icyo twareba ni karite yabwo. Ese bumeze gute? Ese ni bwinshi ku buryo mu by'ukuri abantu batatu umurongo muremure cyane? Ese niba satranzende igomba kwakira abantu bangahe? Niba yakira abantu bangahe ku buryo bungana iki? Ibyo ni za improvement. N'amavugurura tuzana dukora muri Trans Center, ariko iby'ibanze ni kubwiherero buba buhari busukuye, amazi akaba hari, abantu bakaboga, amasabune akaba hari, n'imiti nyine yatuma umuntu amererwa neza igihe bibaye ngombwa. mu iteka biteganyijwe ko habamo ngo n'imyidagaduro baridagadura nahoze mbona abakora siporo ariko baranabe ni nk'abiwawa Barani muri rehabilitation center. hanyuma muri transit center aho bimeze kwidagadura baridagadura cyangwa nta baridagadura ariko icyo umuntu yakwemeza kuko iyo ugiye kureba igihe bahamara kubera iyo fréquence yo kujonjora bamwe barinjira bagasohoka. yego Nuko muri ya masaha 20 hari benshi basohoka cyane. Ariko babandi bagumamo bakamara n'igihe nk'amezi 3-2 baridagadura bitewe nanone n'imiterere ya Trans Center. okay Hari aho ugira ugasanga Trans Center ari nini ifite ahantu hanini mu by'ukuri mfashe nk'urugero nk'Yamusanze mfashe nk'urugero n'izindi. Ariko icyo nuko ibintu byose bivugwa muri teka bivugwa mu mategeko. Utavuga ngo ku munsi wa mbere itegeko rikimara kujyaho ngo uvuge ngo byose biratunganye ahubwo abantu hari igihe ntarengwa iri itegeko byose ugomba kuba byamaze kugera hehe muri Trans Center. Biranagoye ko amategeko yakubahirizwa 100% byanze bikunze cyane nk'ay'amazi igihe gito yajyaho. yego ariko amategeko yo kugira yego yatubahirijwe ntawe yikira amategeko. twatangiye kwakira abantu wa mbere. Alo, mwaramutse neza. Yego. Alo, mwaramutse. Turakumva neza kandi igitekerezo cyihuta. Nitwa Patrick. Yego Patrick. Ndashimira Ndashimira. Ikibazo nshaka kubaza. Yego. Ndagira ngo nsabe abayobozi bitabira ikiganiro tubwire. Aba bana iyo bafungiye kwa Kabuga ndahabigendeye mu mujyi wa Kigali. Yego. Aba abantu b'igitsina gore bafungiye hari ahantu bakaraba kangahe ku munsi, bagaburirwa ibiryo bimeze bite cyangwa se byasuzumwe cyangwa barya kangahe cyangwa barya kangahe. Ibyo ntibabivuze ibiryo barya ibiryo biteye. Nagira ngo mbasabe muzabatumire bari kumwe na Ingabire Marie Make wa Transparency. Bazafatira abantu badafite aho babogamiye basure bari abantu bafungiye kwa Kabuga. None bazafanikira ngo bafite vize press. Urakoze cyane. Niba yakarusho habamwe umwana umwe ufungiye hari ahantu yabayicanye n'abaho ngaho. Gatanga ubuhamya bw'igihe. Patrick, hari uzi waba waraguhaye ubuhamya cyangwa se hari uko ufite bwawe ku giti cyawe? Hari abagore bafatwa n'agataro. Ugasanga bamufunganye n'umwana w'amezi cyangwa w'umwaka. Uyu mwana nta cyaba yakoze. Dushaka kumenya uyu mwana iyo nyina afunzwe uyu mwana abaye bate hari ahantu kuko barahari nabizi. Urakoze cyane. Arakoze. Abafatanwa n'abana. Yego. Turaza turakira indi telefone 0785832462 murasobanuza. Halo. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Nyarutse. Ni Rutakibungwa mu Kamonyi. Yego. Noneho rero jyana ngize akabazo ni kuri bari abana bajya mu kigo ngororamuco bafite ababyeyi. Ese Ernest nimba umwana agiye mu kigo ngororamuco ubwo se ise wamubyaye we arawufite ko hanini hari igihe uwo mwana ajya mu kigo ngororamuco ise akibyara ubwo ntabwo umwana aba agiye kwishyura ibintu atahawe kandi se agasigara yigaramiye. Ako ni akabazo kuri sosiyete sivile. Akandi kabazo nanone mfite kuri sosiyete sivile, abo bana benshi baba bafite ababyeyi, hari igihe ababyeyi babo baba barariye imitungo yabo
bakayimara bagasigara ari umuzigo kuri leta. Kuki hatabaho itegeko ryo kuba habaho umubyeyi ryo ubutaka bwe ariko akagira n'icyo asigaza kugira ngo abo bana bataba umuzigo no kuri leta no ku baturage muri twebwe. None kuri biriya kuri transit center ese Ernest umujura wibye France n'umujura wanyereje imisoro bose cyabajura ese bose baboneka hariya ese ko ari abanyereza n'ibyari kuki bo bataboneka hariya hakaboneka abantu rubanda rugufi aho si yo mpamvu ya miryango ivuga ngo hafungirwamo abakene n'abatishoboye ubwo ngubwo muri ubwo buryo niko ndi kubyumva muravuga abazunguzayi abundi mukavuga bibye France yaba yitandukanira abajura bose n'abajura kuki bo batahaboneka ako niko kabazo nayo mfite k'amatsiko. Murakoze. Turakira undi muntu umwe cyangwa babiri banyarutse batanga ibitekerezo bigufi mu masegonda hanyuma tureka abatumirwa bagira icyo bavuga. Telefoni iracyafunguye 07858242 ibitari ibyo turahereza abatumirwa bacu ijambo. Allo. Mwaramutse. Yewe. Ni Musa Irubavu. Yego. Hari ikibazo mfite kuri abo basaza. Hari ikibazo wabajije umusaza umwe muri abo ngabo twese ko tutakumva neza ongera ijwi. Allo? Oui, ongera ijwi tukumve. Wababajije twese barya gute barya kangahe ku munsi? Amazina ninde? Ni Musa. Musa mama Irubavu. Musa Yego nganyarutsa. Bamubajije twese barya kangahe ku munsi? Ko bavuga ko barya igikombe kimwe ku munsi ariko mu by'ukuri ntabwo yabashije kubisubiza. Yavuze ngo barya neza gusa ariko ntabwo yabashije kugisubiza. Uwo munyamakuru nawe yamubajije ko harimo abarwaye uburwayi bwa sida kandi bakaba badashoboye kwigaburira iriya miti bakaba bayinywera imbere ya muganga. Ubwo nacyo ntabwo yashoboye kugisubiza. Yavuze ngo haba harimo muganga ariko natubwire uriya muti bawugaburirwa gute ko batatubwira uburyo bagera imbere ya muganga. Okay. Urakoze cyane. Nta wundi muntu twakira Jire ngira ngo turareka Deje ariko ubwo turaza no kugaruka kuri Atikusi namwe nk'abantu babajijwe nabo ku ruhande rwe nanone buraza guhita bihuza no kuvuga namwe mukurikije uko mukurikirana mubona birajyanye n'imibereho myiza isuku n'ibindi byose mubona byo bihagaze bite? Kaduhere kuri Deje. Murakoze reka mushimire abavandimwe abajije ibibazo. Rero ikibazo cyabajijwe n'umuntu Kamonyi yavuga ati ko umwana ujya mu kigo ngororamuco umwana ujya mu kigo ngororamuco ese ntabaye victime w'imyitwarire y'umubyeyi we. Yego. Ngira ngo icyo leta ikora mu nshingano ikigo gifite NRS cyahawe n'inzego za leta nuko gifata wa mwana wese ufite imyitwarire no kutagira twisobanura akajya kugororwa. Birumvikana ko umubyeyi we aba yabaye iki iresponsable abatakaye inshingano ze. Ahubwo nicyo nigeze gukomozaho ngo ariko ni irihe tegeko riryoza umubyeyi utwaje inshingano ze zo kurera umwana kugeza ubwo agiye mu muhanda. Ndemeranya nawe rero ko umubyeyi akaba yabibazwa mu buryo ubwo ari bwo bwose ariko dukangurira ababyeyi rwose bagaruka ku muco bakubahiriza uburere bw'abana babo uko baba babiteye. So nuko muri umwana rero icyo tumukorera niba se yaramutereranye ntabwo ndamutereranye. Uko inshingano dufite zibanze ni ukwita ku baturage bayo. Igihe rero umwana uri kwandagara umwana ujya mu bujura gukora iki leta yihutira kumutabara ikamugorora ikamwigisha hanyuma ikazamusubizaho umubyeyi avuga ati umwana turamugoroye twagufashije mugumane. Ngira ngo tuzafatanya n'inzego zibishinzwe kureba amategeko icyo yateganya yateganya umuntu uwo wese ukesha kuzuza inshingano zo kurera. Icyo nabivugaho. Ikindi yavuze ariko ntenenga nawe nibyo yavuze ngo ariko abajura ngo unyereje imisoro unyereje umutungo wa leta ese njyaje muri town center kimwe na n'ibye plaque n'ibindi byose ngira ntabwo zakwemeranya nawe. Dutandukanye abaderenka n'abakrimineri. Abaderenka inzererezi burya ntabwo ariko twe tubifata buriya umuderenka ntabwo ari inzererezi buriya tubafata ni abantu bafite imyitwarire ibangamiye abaturage. wenda birasobanutse kuko harimo indaya
hari inzererezi homeless burya homeless mu zitereka hazamo n'abana mu mihanda hazamo abajura hazamo abamora umugi nizo mpamvu rero abantu bose baba baketswe byitwarire ibangamiye abaturage akabakoresha ibiyobyabwenge bigaragara n'ababyemerera akaba ari umuntu wiba ariko nta gihanga bamufatanye nta evidence bamufatanye akaba ari indaya akaba ari umwana uri mu muhanda akaba ari umwana uzerera wa wundi twita homeless abo ni inzererezi n'abadereka abo rero leta ntibiteganya gufasha kugorora guhabwa ubugororamuco kugira ngo babe bazima bajye ku murongo bitandukanye rero naho umuntu bafata mu bimenyetso ni ukuvuga ngo niba umuntu wafatanywe udupfunyika tw'urumogi uvuye Rubavu ugafata udupfunyika tw'urumogi waba uvuye Uganda hariya za Kabare ufite ibidomoro bya kanyanga bakabigufatana waba wafashe umuhoro ugatema umuntu waba wafashe amafaranga ya leta ukayinyereza abo ngabo ntabwo arabadenga birumvikana abo ngabo n'abakrimineri yego abo rero barashyikirizwa inzego zibishinzwe barashyikirizwa RIB bakora investigation dosiye muri parike bashyiriye mu rukiko umuntu akatirwe adekoragiza igihano nuko nguko abayavuga ngo biriya mbese umuntu wibye imisoro bose abajura ariko ntabwo ari ubujura bworoheje n'ubujura bukabije kandi umwe wamugana aba afite igihanga undi wenda ashobora kuba atanagifite yamwitiranya ibintu ngo mungereze umutungo wa leta ngo ajye muri rehabilitation kandi mu yakoze icyaha gikomeye cyane cyo kunyereza umutungo wa leta ntoreze ku cyo Musa yavuze Musa yagiye avuga ngo ariko ntasubije akambwira ngo yabeshe yashobora kuba atakurikiye ko wenda navuga mwakomozaho n'Atikusi yakomojeho Atikusi yavuze ngo barya hagati ya saa 8 saa 9 na saa 10 hanyuma barya kangahe nicyo kangahe iyo mu gitondo banyo y'igikoma igikoma rwose kiri concentré kirimo intungamubiri zose sibyo hanyuma igikoma rwose bagahaga yego icyo gihe iyo ahaze hagati ya saa 7 saa 8 ahabwa ifunguro ritubutse ritubutse rwose akarya agahaga hanyuma akora kunywa igikoma nanone mu gitondo umuntu wariye saa 8 kubera ubwinshi bwabo yego urabona nk'abantu nk'igihumbi baba ari igikondo ubu basigaye bari munsi y'igihumbi ariko mbere y'inyenyeri byagera mu 3 teka noneho abantu 3 bagomba kurya ugomba kugaburira igikondo ni ukuvuga ngo barajya mu byiciro binyuranye hari n'igihe n'uwanyuma yarenga kurya nka saa 9 saa 8 y'icyapa aho ngaho umuntu wariye muri amasaha nawe ubwawe Ernest sinzi kurya ibiryo bingana gutyo ngo nijoro saa 1 ngo ugere kubita ibindi wagucira ibiryo ngira ngo turagabura mu by'ukuri tukamenya ngo kantite bahawe burya abantu bareba kantite abantu barya n'igihe bayifatiye yego ntabwo bavuga ngo ngo saa 6 ndarya ibiro 5 ngo saa 1 ibiro 5 ngo mu gitondo saa 12 nkwe igikoma cya litre ebyiri none bwana Beje tugaruke ni nka kabiri ku munsi ugenekereje ni ukuvuga niba ngo igikoma kimeze neza turareba kantite umuntu agomba kugaburirwa n'igihe ayigaburirwa na condition normale buriya bintu byose biba byarabazwe dufite abanyitusi yose abaganga baba baravuye ikibanga n'ahandi hose kugira ngo bapime umuntu uri muri rehabilitation cyangwa se uri gikondo ibiryo byatuma umuntu arya akabaho neza nta kibazo cyabura ni ibihe naho ngaho tubibarira naho navuga ngo buri saha tugaburire umuntu nawe yari kurya bagiye kugororwa Deje nagira ngo none duhita tugaruka kuri ka kabazo twabazaga muta abantu bararya neza hari ibijyanye n'ibibafasha kugira imibereho myiza isuku byose baragira gute ariko wahura n'abahanyuze hanze bakakubwira bati hari ahantu turya nabi dufite umwanda bakakwereka za ndwara bararwaye zitandukanye abandi bakavuga bati baranadukubita kandi mu iteka bivuga ko ibyo bikorwa byo kubabaza umuntu bitarimo uko guhuza izo mpande zombi kuki zidahuza nagira ngo rwose menyekanishe ibintu bikurikira icya mbere hari icyo amategeko ateganya amateka ya minisitiri genda transcendence hari icyo riteganya yego uwo ari we wese byawe ku giti cye byaba umubyeyi we wakorerwa ibikorwa bibabaza umubiri torture muri transcendence rwose azagerageze nanjye ubwanjye nka Deje ya telefone umuntu uza wabikoze
binyuranyije n'amategeko azabihanirwa nawe uzibeshya ngo ufate n'ubwo waba uri umuyobozi uwo ari we wese ufate umuntu umwijyanire muri transit center binyuranyije n'amategeko witwa mu muyobozi kanaka uzabihanirwa ntabwo umuntu hejuru y'amategeko hari abakubeshya gutyo hari abafite transit center nk'amabuso cyangwa se nk'ahantu wakwimurira ku muntu birabujijwe uzabikora rero gusa uzabihanirwa rero ngendera wese ubitagaze ntabwo ukiri uruhande ariko rero ku muntu uwo ari we wese uzaba uri muri transit center ntashobore guhabwa ibyagenerwa n'amategeko ntabwo ubifitemo inyungu wese yabibaza ubundi twari twategereje ko twaha uburenganzira uwo ari wese kujurira kwandikira DG ariko dutekereza noneho abantu bose bari muri transit center hirya no mu gihugu bagiye kwandikira DG bajya basubira nyuma y'umwaka ariko dufite uburyo muri kwa kugenzura transit buri kwezi amategeko asaba INRS yego mu kugenzura duha n'umwanya bari abantu bagurwa muri transit center tukabumva haramutse hagaragaye utubwiye ngo narakubiswe akubiswe nande tukayiduta kandi iyo tukoze iryo genzura amategeko ateganya ko duha raporo minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu tugakupa minisitiri w'ubutabera ndetse tukaba dufite uburenganzira n'inshingano zo guhamagara umuyobozi uwo ari we wese igihe tubonye za abuse zirimo zikorerwa muri transit center abantu batagaburirwa uko bikwiye kubyemejwe hari abantu badafite uburenganzira bwo gusurwa hari abantu badafite uburenganzira bwo gukaraba hari abadahabwa amazi n'ubuyobozi bw'isuku hari abatavurwa igihe hagaragaye ibikorwa nk'ibyo ngibyo tuzihanganira ku bikorwa remezo biba bitaruzura neza nk'inyubako zigenewe gucumbikira ababyeyi byiciro byose twavuze nk'iza transit center idafite ivuriro ibyo twabiha igihe ariko hari idahabwa igihe hari ibigomba kuba gushyira mu bikorwa itegeko rikimara gusohoka ni ibikora ku burenganzira bw'umuntu hari ukurya hari ukuvurwa hari ukwidagadura hari n'ibindi byose bijyanye n'ibigenewe umuntu nk'umuntu so ndagira ngo rero rwose birashoboka nagira ngo rwose bavuge ngo ntaho biri cyangwa se nta naho bizigera biba kuko ngiyo ndi i Kigali transit center iri Nyamasheke iyo ngiyo kure transit center iri Ntyazo navuze ntabwo ushobora guhagarara ku maguru yombi ngo uvuge ngo nta hohoterwa risigaye ribera hariya birashoboka ariko bizakorwa rero hari uko nyir'ubwite yabigaragaza hari uko umuryango we muka gusura wabigaragaza kwandikira INRS cyangwa se telefone na buri wese wese nanjye ndimo barategereje ko INRS izajya gusura muri cya gihe cy'ukwezi kumwe barategereje icyo gihe ariko ntabwo yigeze mu kwezi kumwe tugenzura iyubahirizwa y'uburenganzira bw'umuntu n'andi mategeko murakoze cyane Atikusi murasabwa gukoresha igihe gito gishoboka mukagira ibyo muvugaho ku birebana n'imibereho myiza y'abari abantu muri transit centers ibijyanye isuku n'ibindi hanyuma n'utubazo duke mwabajije mu gihe cy'umunota nk'umwe n'amasegonda nka 27 hanyuma dusoza ikiganiro hari wavuze ngo ku byerekeye ikigo ngororamuco ngo n'ababyeyi nabo nibo nyirabayazana nabo bagombye kujyamo icyo navuga ntabwo ibyo twabishyigikira muri societe civile kubera yuko muzarebe abenshi bafite abana mu muhanda hari umwana wa 6 wa 7 wa 8 ndetse nabo bibaho ubwo rero uwo mubyeyi agiye akajyanwa aho ngaho abo bana nabo bahita nabo baba icyo kibazo kindi ku bibazo by'isuku amakuru twagiye duhabwa n'abagiye muri centre de transit nuko za toilette zirahari ariko nk'uko tubivuga abantu ni abantu mu gushyira mu bikorwa amategeko cyangwa gufata abantu ari nk'aba batubwiye ati iyo kubera ubunebwe iyo batujyanye kuri toilette bagenda badufatanyije turi babiri ati kugira ngo tudacika umwe agasutama akajya kuri toilette nawe ufate menote nawe uri ku ruhande amapingo uri ku ruhande ukumva rero icyo n'ibikorwa by'abantu nk'uko ari n'uwatubwiye yuko hari centre de transit imwe iyo mu gitondo ni bizima ariko iyo birenze saa sita turavuga ngo turagowe kuko abaturinda baza basinze wagira icyo uvuga bakujyana nawe ndagenda gutera imigeri bati ibyo ni ibindi bindi ariko urumva ko ni ibikorwa by'abantu ku rusange naho ibindi nk'uko bagiye bibaza
numvishije igihe ku bwanjye ku giti cyanjye byashubijwe neza. Deje rwasanga rimwe yavuze ati biramutse hari aho bikorwa n'ubundi dukora amagenzura biramutse bigaragaye byagira. Reka dusoze ikiganiro Deje keretse niba ari icyo mushaka kongeraho gato cyane. nagira ngo gusa dusabye abantu bose bakumva n'abanyamakuru n'inzego zose society gufatanya na NRS kugira ngo turebe ukuntu intego twayigeraho guhindura igihugu cyacu igihugu kizira ubuzererezi. Ntabwo ari inshingano zoroshye rasaba ubufatanye bw'inzego zose, kandi turasaba ababyeyi kugira uruhare rukomeye cyane kugaruka ku muco kugira ngo turinde abana bacu mu by'ukuri kujya kwandagara mu muhanda. ngira ngo icyiza wagira nk'umubyeyi ni uko wabona umwana wibyariye afite agaciro, yarize, ari umuntu ufatika, ukamuraga ubumenyi aho kumuraga imiruho. Yego, murakoze cyane. Murakoze cyane Deje Atikusi, namwe mufite amasegonda nka 27 hanyuma tugasoza. Igihe icyo navuga ni uko uyu mwanzuro w'133 akadomo 27 ku byerekeye transit center ni uko mbona igihugu cyacu kiri mu nzira nziza cyo kugira ngo kizawusubize nubwo hari utubazo twaba turiho. Murakoze. Murakoze cyane. Turasoje ikiganiro cyacu cya none, twagarukaga n'ubundi ku birebana n'imyanzuro ya UPR cyangwa se igenzura ngarukagihe by'umuryango w'abibumbye ku birebana no kubahiriza uburenganzira bwa muntu. Ngira ngo batubwiye bimaze gukorwa n'ubundi ku birebana na transit center cyangwa se ibigo binyuzwamo abantu by'igihe gitoya n'ibigo by'ingororamuco. Twabigarutse mu buryo burambuye, ibindi tuzagenda tubigarukaho n'ubundi cyane ko imyanzuro igihugu kizajya kumurikaho uburyo cyabishyize mu bikorwa muri 2020. Kugira ngo turashimira badukurikiye, abaduhaye ibitekerezo bose, ariko by'umwihariko turashimira abatumirwa twari dufite. Ku ruhande rumwe twari dufite umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'igororamuco Deje ni bose ni bamweme. Bwana Deje, turabashimiye kuba mwitabiriye ubutumire bwacu. Ndabashimiye cyane uruhare rw'ikigo cyanyu ni ingenzi n'ubundi mu kugarura abanyarwanda ku murongo. Ku rundi ruhande twari hamwe na Atikusi Nyamunanage, ni umunyamategeko n'undi muri societe civile yitwa Stradehash kurikirana uburenganzira bwa muntu. Hanyuma turasoje ku rundi hakurya hari Jean ntaho batuye, umunyamakuru n'ubundi dufatanya. Jean, nawe wakoze. Urakoze cyane Ernest. Turabashimiye mwese, reka tubabwire ngo umunsi mwiza. Ibiganiro nk'ibi ngibi naho ubutaha ejo ku masaha amwe saa 2:30 ku nsanganyamatsiko itandukanye. Umunsi mwiza kuri mwese. Biravugwa, nibyo biravugwa, ariko se byose tubifate nk'ukuri? Ijambo ni iryanyu, nimwinigure, musobanuze, musesengure ariko mudasesereza. Imbuto ni amafaranga 350 ku kilo kimwe. Tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero, n'ibibazo tubyature, dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyi umwe wo kwishakamo ibisubizo. Tekinika ni inzira y'ubusambo, ni inzira y'ubusambo, nta gaciro nzi mu busambo. Biravugwa.